Reka twongere tuguhe ikaze wowe udukurikiye muri kano kanya, yaba wowe dusanganywe cyangwa se wowe ugeze kuri channel yacu bwa mbere. Turakwibutsa yuko iyi ari channel ikugezaho ibiganiro bitandukanye byibanda ku buzima, indwara zitandukanye ndetse n'uburyo bwo kuzirinda. Turagushimira rero wowe wamaze gukora subscribe ndetse nawe mushyashya tukwibutsa kubikora kugira ngo winjire mu mubare w'abagerwaho n'ibi biganiro byiza tugenda tubategurira. Gukora subscribe no gukanda ku kamenyetso gatukura kari munsi, ubundi ibiganiro by'ubutaha dutegura bikajya bikugeraho mu buryo bukoroheye cyane. Tutaratangira ndakwibutsa ko ngewe ubategura ibi biganiro nkanabibagezaho nitwa Japhet Ntakirutimana. Ikaze rero mu kiganiro cy'uyu munsi. Turagaruka ku kiganiro kigira kiti mbese niba warigeze urwara COVID-19 waba usobanukiwe n'ingaruka zishobora kukugeraho nyuma yo kwikira cyangwa ibimenyetso bishobora kukugeraho. Muri ibyo rero turi bugarukeho harimo n'ikibazo cyo kuba hari benshi byagaragaye ko batongera guhumurirwa mu gihe bamaze gukira COVID-19. Iki kiganiro rero turagaruka ku cyo wakora niba wararwaye COVID-19 ntiwongere guhumurirwa. Mu bimenyetso biranga umuntu warwaye COVID-19 nyuma yo gukira umuriro, kuribwa umutwe no gukorora, harimo gutakaza impumuro ku buryo ushobora guteka ibiryo byashirira ntubimenye, cyangwa umuntu yagucaho yiteye umubavu ntuhumurirwe. Nyuma y'uko ibi bibaye ku barwaye coronavirus benshi, impumuro yabo yaragarutse, ariko biza kugaragara ko umuntu umwe muri 5 atongera guhumurirwa mu byumweru 8 nyuma yo kurwara, ni ukuvuga nyuma y'amezi 2. Imwe mu miti yakoreshejwe rero mu kuvura iki kibazo ni uwitwa corticosteroid usanzwe uvura indwara ya asima. Inzobere imwe mu zakoze ubushakashatsi kuri iki kibazo cyo gutakaza impumuro, Professor Carl Philpott, yavuze ko gutanga uyu muti atari igitekerezo cyiza kuko ushobora guteza ingaruka uwawuhawe zirimo no kugira umuvuduko w'amaraso. Mu bushakashatsi bwatangajwe mu kinyamakuru mpuzamahanga gitangaza inkuru z'ubushakashatsi ku ndwara zifata imyanya y'ubuhumekero na allergy, International Forum of Allergy and Rhinology bwatangaje ko mu gihe umuntu yatakaje impumuro, icyiza ari ugukora imyitozo yo kwihumuriza kugira ngo ubwonko bwongere kwitoza kumenya impumuro z'ibintu bitandukanye. Gukora imyitozo yo kwihumuriza ni ugufata ibintu 4 bifite impumuro yumvikana kuruta izindi, birimo indimu cyangwa ironje, tungurusumu, ikawa cyangwa ibibabi by'inturusu ya eucalyptus, ukabyihumuriza inshuro 2 ku munsi mu gihe kinini. Professor kandi akomeza avuga yuko ubushakashatsi bwagaragaje ko 90% by'abantu bakora uyu mwitozo bagarura impumuro nyuma y'amezi 6. Agira ati ibi bigamije gufasha ubwonko kwishyira ku murongo, gusubiza mu gihe bwumvise ikintu kidasanzwe. Mu gihe bikomeje kwanga, uwagize iki kibazo asabwa kugana abaganga bakamukorera ibizamini kuko ashobora kuba yarafashwe na zimwe mu ndwara zo gutakaza impumuro. Muri zo twavuga anosmie, hyposmie, parosmie cyangwa phantosmie. Ikiganiro cy'uyu munsi rero reka tugisubikira ahangaha.
tukwibutsa wowe mushyashya gukanda subscribe ndetse ugakora no ku kamenyetso ka notification kugira ngo n'ibiganiro byose by'ubutaha tugutegurira bijye bikugeraho tukimara kubishyiraho. Murakoze naho butaha.